n'umuturage witwa Banga Mwabo Theoneste utuye mu murenge wa Rubengera mu kagari ka Gacaca mu karere ka Karongi. Afite ubumuga bwo kutabona, avuga ko bukomoka ku ndwara y'iseru yarwaye yiga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, dore ko yarebaga neza mbere. Yinararwaye muri nigaga mu gatatu uri wa gatatu mwaka muto secondaire cyangwa oya primaire ndwara iseru. Kera kubera utakinyiraga abantu nta rukingo rwawe muri ibyo bihe. Nabutse mwaka igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na karindwi. Ibyo byaje muri mirongo irindwi n'umunani. Icyo gihe hariho umwaka ngo mworore kijyambere. Narwaye iseru amaso ahumye kubera ko banyuhagezaga isombe kubera uburibwe kuhagera. Narwaye ibintu by'ibihara, noneho uburibwe ndasinziriza. Banjyanye kwa muganga n'iwacu bararana bakubise icyo gihe basanga amaso imitsi yaraboze mu mutwe. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga mu karere ka Rutsiro mu isoko rya Kongoniri yasanze afite kitari acuranga. Avuga ko atunzwe n'uko ngo iyo acuranze ugize impuhwe amuha igiceri cy'ijana. Gusa iruhande rwe hari utunyobwa n'umwana uri kuducuruza, ngo ni umwana we. Akaba yemeza ko abonye umutera inkunga yakuramo igishoro ntiyongere kuzenguruka ashaka igiceri ku muhisi n'umugenzi. Ubuzima bwanjye ni uko, iyo ndi kwiga gutya nkorera mitiweli, nta muntu ufasha, nta kintu wita imfasha. Kubera iki? Ndi mu cya gatatu. Nyine mbi wacu nta kibazo, se nkubwiye ngo ni inzu kuyanaguye. Noneho bafasha ngo ari mu cyiciro cya mbere, njye ntabwo najya gutaka. Inzu yanjye yaraguye, yari ibyumba bitaratu, iwacu hasigaye bitatu. Ubwo mba mu cyasigaye, ariko ntabwo bagufasha ngo uri mu cya gatatu. Ntakungura nyine, nacuruza ibiruti. None se ujya kurangura ubunyobwa utiyemeje ubucuruzi? Oya, twebwe turangura intuza tukabufunga. Turangura nk'ibiro nyine, wabona bitatu, wabona bine. Ubunyobwa bugira amafaranga, iyo uguze ikiro cy'ibihumbi bibiri ubona ibihumbi bine. Nta kibazo. Yemeza ko yigeze guhabwa amafaranga yamugiriye umumaro, akaba yarayahawe nk'igihembo ubwo yacurangaga indirimbo yo muri Gacaca. Ashimira umukuru w'igihugu Paul Kagame kuba yaramufashije ngo kubona aya mafaranga, ngo afite icyizere ko azamushumbusha, kuko ngo umugore yari atunze yayatwaye akamusiga mu bukene, ubu bwamubayeho akarande. Uwa mbere ni umugabo arubatse, uwa kabiri naka kari gucuza ubunyobwa hano, kuko ntabwo banyina bahuje. Nazanye umugore muri bibiri na kabiri mbona amafaranga ku Kibuye Kagame yaduhaye, arandasuhuza ngo inkiko Gacaca. Wabaye uwa mbere bamuha ibihumbi magana atanu, uwa kabiri bamuha ibihumbi bibiri n'itanu. Niwe njyewe nyina w'uwo muhungu ufite. Oya, twari turi gucuranga mu marushanwa. Noneho uwo mugore yabonye icyo gihe yari menshi muri bibiri na kabiri nkaguraga ibihumbi cumi na bitanu, yahise ajyana ajya Bugande. Ansigana uwo muhungu, nanga kuzana undi mugore ndamureka ngumana wa mwana. Yamusize akambakamba nzana undi mugore. Umwana dufatiye mukuntu uri gucuruza utunyobwa hano, akandi ni gatoya gafite imyaka itandatu. Twifuje kumenya icyo umuyobozi w'akarere ka Karongi akomokamo icyo bwazamufasha. Duhamagara umuyobozi wako nk'ibisanzwe aratwitaba, yumvise ari umunyamakuru aramukupa. Twongeye nanone yanga kwitaba telefone, tumwandikiye n'ubutumwa ntiyabusubiza. Kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru yarataradusubiza. Ni kenshi abafite ubumuga basabiriza hirya no hino ku mihanda. Ni mu gihe Theoneste we aririmba agahabwa igiceri n'ubishaka, aho atandukaniye n'abandi. Avuga ko abonye uburyo yakora nk'uko yabigenzaga mbere adasabirisha.
Patrick Maisha, PTN TV mu karere ka Rutsiro mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Ni ikibazo cy'umuhanda wangiritse abaturage batuye mu murenge wa Ndego akarere ka Kayonza bakomeje kugaragaza ko kibabangamiye dore ko bari biteze ku muhanda wa kaburimbo wakozwe uturutse mu murenge wa Kabarondo wari kuzakomeza nabo kabageraho ari kugeze hagati urahagarara aho bahera basaba ko nabo bafashwa uyu muhanda ugakorwa kuko bangamiye imigenderanire n'iterambere ryabo uruhande rutoya ariko nibura n'urwasigaye yaba barudukoreraga uzikuza uturuka Kabarondo cyangwa uturutse n'ujya Kabarondo kugera inanga uko aryama nkatwe bakuze aryama kubera moto iba yaguceka guhi bagenda baceka mu bibuye munuze mu binogo rwose batugiriye neza bakarangira ubundi rero ubundi imbere hose na niri itarageramo twari dufite ibibazo cyane kuzenguruka za cyarubari ariko ubu ngubu umuntu arakubwira ati ndi Kabarondo ndaje nuko turiho tuganira wajya kubona ukabona umuti kugezeho minota 30 yonyine ubugeze ahangaha ubu rero ni ukuvuga ngo naho baharangije na 20 gusa mwajya muvugana n'umuntu uri Kabarondo agasanga umaze no kutaramara no kumwitegura nuko batangiye kubukora batuzanira iyo kaburimbo aho byagereye naho hasigaye n'ukuri ntago kuri moto yo kugira cyangwa imodoka ugira abayivumbi kubera ko haba hahabangamye ukumva hagaguceka wenda harimo n'ababyeyi nta migongo ugasanga biragoranye kugira ngo wenda aho hantu uzahagere kandi bikanatinza n'umwete w'umuntu utwaye imodoka cyangwa moto ugasanga biramwangamiye ubwo rwose mudukore ubuvugizi rwose uwo muhanda bakore tujye tubona ukuntu tujya twihuta iterambere mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu uyu muhanda utakomeje ngo ukorwe nk'uko abo baturage bari babyiteze ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco yavuze ko ibyakozwe bijyanye n'ingengo y'imari bafite hakaba hagishakwa indi mu gihe cya vuba nawo ukazaba wakozwe avuga yuko hari imihanda yakozwe y'igitaka bitatamaka igera ku birometero 293 hari imihanda buri mwaka nk'iyo dufite muri VUP iza igikorwa byo bita expanded public works ikorwa mu n'abaturage tuvugura iyo mihanda ijya mu byaro so icyo twavuga rero ntabwo iyi gahunda yigeze ihagarara ahubwo nanone bijyana n'ingengo y'imari ibimaze gukorwa irahari kandi abaturage baranabyishimira ahubwo no gukomeza kureba uko ingengo y'imari ikomeza kuboneka kugira ngo nahasigaye naho hakorwe kuko dufite gahunda irimo gushyirwa mu bikorwa kandi ikomeza rero ntabwo twavuga ko bitangaje kandi turimo kubona hari n'ibi kimwe mu giteye impungenge abaturage kikaba ari uko uyu muhanda wakozwe uturutse Kabarondo bizeye ko nabo uzabageraho wagera kuri parike y'Akagera ntukomeze gukorwa nyamara bari basezeranyijwe ko nabo uzabageraho Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Ndego ho mu karere ka Kayonza abona ko mbananiwe ariko mbanemera kukwiyambira ni ikibazo twahuye na kera bisaba kugira ngo hakorwe umuntu bumakoze amezi 8 nta uzimbe ni mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe mu murenge wa Kigina mu gasantire ka Nyakarambi ukikageramo yaba mu kigo gitegerwamo imodoka kizwi nka gare ukabusanganirwa n'umwanda ukabije ndetse wateri intambwe wagera mu isoko ho ugasanga ni ibindi dore ko wasanga amazeranoki ari mu kimoteri cy'iri soko bamwe mu baturage twagerageje kuba twavugana nabo harimo n'umwe mu bashinzwe kwishyuza wese zo muri iri soko nawe agaragaza yuko kuko iki kibazo cy'umwanda gikomeje kugenda gifata indi ntera uko bwije n'uko bukeye gusa akagaragaza ko we nta mbaraga afite zo kuba yahangana n'uyu mwanda ntabwo zuzuye kuko izi toilette zirafite ko ari urusazi rwinshi n'umunuko utari mwiza cyane none ubu wabahakoreye ibi ngibi byose uri kubona ibi bakomena amazi bakabivanga kubona tuba twabitiye twabyegereje hariya urusazi rukahaba ibyo nk'abantu bahirwa rero rwanda n'ahantu hari abantu batoga n'ahantu hari abantu bakoresha ibintu nk'ibi ngibi ntabwo urusazi rwahaba tuwarete ubundi zo turagerageza uyu munsi ni uko bantu gusa uyu munsi zimeze zite uyu munsi ubwo zifite Umunyamakuru wa BTN TV akaba yakomeje agerageza kuvugana na bamwe mu baturage bajye batandukanye bo muri aka gace bagaragaza ko nabo ntacyo bavuga ku by'uyu mwana babibona nk'uko nawe abibona ku murongo wa telefoni tukaba twese tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Kirehe ari we Rangira Bruno nawe ahamye iby'uyu mwana ikibazo cy'umwana byo
twakirebyeho hari na kampani yari yahawe isoko wasanga itakoraga neza ariko nabwo mu cyumweru gishize twakoze ubugenzuzi bw'isuku nabyo turabibona duhamagara iyo kampani tuemeranya ko igiye kwivugura n'ibyo igomba gukora turakomeza gukurikirana turebe niba ibyo batwemereye barimo babikora neza nibitanagunda ubwo tuzashaka ubundi buryo tugikemura burundu niyo kampani niba yananiwe. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Kirehe mu burasirazuba bw'u Rwanda.